Abakunzi ba defocus reka tubibutse ko uyu munsi ari kuwa gatanu twaje nk'uko bisanzwe njyewe Simba na Keza remixane tuje kugira ngo abakunzi ba defocus bongere kubona bimwe mu biganiro tubagezaho reka dusabe Keza remixane abanze asuhuza abakunzi ba defocus Mwiriwe neza abakunzi ba Junior TV show especially abakunzi b'ikiganiro The Focus uyu munsi muri kumwe nanjye Keza Ririchita Mexan kumwe na Simba uyu munsi twabazaniye iki rero Simba uyu munsi rero twabazaniye navuga ngo uyu munsi turibanda cyangwa se turi bufocusing kubagabo ndumva mu minsi ishize duherutse kuza dufocusinga ku bagabo ariko uyu wako ku bagore uyu munsi noneho twaje tuje gufocusinga ku bagabo imyitwarire y'iki y'abagabo ese ni iyihe mezane turibanda ku myitwarire mibi soko nyine bagiye imyitwarire mibi gusa yego ariko niyo twaje kurebaho yego turahera herera reka bari njye tanje aho ngaba gukiza ingoro abagabo first of all reka mvuge abagabo bagiye kwita abagore rwose mwasigaye nabo ngabo rwose nababwira ngo batakare hehe yahuze mwasigajwe inyuma n'amateka ubonago tubagaruka ubonago tubagaruka mu kibirangwa rwose mwasigaye inyuma yego kabisa kuri iki gihe umugabo ukubita umugore aba ari iki imbwa nyakabwa rwose imana imbabarire ko ubundi ndakishijwe sinjya mvuga amagambo nkayo ariko nkurikije uburemere bw'icyo kintu batakare hehe yahuzo okay tugaruka ku myitwarire ya kabiri abagabo bafite umuco mubi wo kwihisha kwihisha buhoye buryo kwihishira ntagaragaza ibikorwa bibi bimuri ntagaragaze imyitwarire mibi iri muri we kugeza igihe izavumburwa n'umuntu runaka aha icyo ni ikibazo ariko megzane hari ikindi gikomeye utazi abagabo kuri iki gihe baca inyuma abagore babo kandi bakabaca inyuma mu bana batoya bangana n'abana byayo shuga babisi ibyo nibyo nashakaga kuvuga megzane icyo kintu uracyumva eh icyo tugi focusing cyane cyane babagabo bafite amafaranga icyo tugire gute tugi focusing iPhone zirimo zirakora iki akazi iPhone zigiye kutumarira abana mekisane uribaza umuntu w'umugabo ufite imyaka 40 50 60 ari kumwe n'umwana wa 15 yaje noneho leta yabagiriye neza ndumva ngo igiye kwiga ku kintu cyo kugira 18 yaje ubwo urambwira noneho umwana ntagiye kubangamirwa kubangamirwa gusa se ababangamiwe ariko ntago babizi kuko mu gihe umugabo ari bumubwire ndakugurira iPhone buriya niba hari abantu bakunda kubaho neza n'abana b'abakobwa bakunda ubuzima bworoshye butabagoye already nimba umugabo umuntu w'umugabo aje akemera kunyishyurira imyenda kungurira imyenda iyo nshatse kungura imoto nshatse kungura fone nshatse kungura buri kimwe wa mwana udatekereza byimbitse udafite kwihangana muri azimira cyose umugabo azamusa reka noneho turebe mu by'ukuri kuri iki gihe hari ibibazo byinshi sibyo hari ibibazo byinshi yaba ari mu ngo yaba ari mu bana nk'abo ngabo mexane ntabwo bikwiye ko umugabo ashobora kugendera muri icyo cyuho akajya gushuka umwana w'imyaka 17 18 kubera ko amufatiranye na bya bibazo birimo akajya kuba yamukoresha ibyo ngibyo mexane ndumva rero mu by'ukuri yakabaye amufasha mu kugira ngo asohoke muri ibyo bibazo arimo nawe azagira ejo heza hazaza aho kumwikira ejo he hazaza rero ikibazo abagabo bagomba kugira rero ntago iyo mind bayigira mu gihe umugabo yakuze aryoshya muri ka kabari ahura na babakobwa baba bari mu kabari bameze neza atitaye kuri wa mugore we uwo mugabo ufite iyo mind yo kuvuga ngo nzajya njyana n'ibigezweho n'abana bigezweho ntago iyo mind yayigira yo gusupporting umwana w'umukobwa ahubwo abo ngabo usanga basupportinga abana b'abahungu ahubwo yabona umukobwa niwe abaje kumwaka ubufasha agahita mutekerezaho ikindi kintu kuvuga ati ubu ngubu twagira gutya twagira gutya kugira ngo mbone kumuha ikintu gishoboka cyangwa reka mutegera aha ku kintu yaje nsaba kugira ngo ngere ku Megzane ariko ubumvise ko aho harimo point ebyiri hari uguca inyuma umugore bagize bate bashakanye hari no kujya kugira gukundana donc navuga ngo ntagaruka ni iby'iki harya ngo nabiye
babyita gushuka abana gushuka abana mu byukuri ni ibintu bibiri birimo ashuka abana none ikintu kibabaje ngiye nkivuga kuri isaha arimo ashuka abana bangana nabe ntabwo atekereza ngo ese ibi bintu nkorera uyu mwana ungana gutya umuntu wamukorera ungana nanjye wabikorera uwanjye nabifata gute so rero mbere yuko dutekereza kuri icyo kintu cyo kubana naba mfite imyaka 60 ngajya kumva ko ngomba gushaka umwana nkorera ibyo nshaka tujye tubanza dutekereze ku kintu kivuga ngo ese niba uwanjye ashobora kubikorwa nk'uyu nge nakumva ameze gute namara kwiyumva uko yabameze amenye ko nundi ariko agize ate mu byukuri ibyo bintu bikwiye kugira gute bikwiye guhinduka pe bikanacika rwose nta mugabo mukuru wagiye gufata umwana batagira bate cyangwa se wifuje gushuka umwana batangana ariko si ibyo bintu byaje nge mbibonye ho iPhone azizi nibwo mbashije kugira aha harya bazita ngo iPhone Pro Max 5 ah. Nobody 14 and 15 Pro Max kwamamariza abantu reka tureke kwamamariza abantu ariko tunababwira ngo abantu mushaka kwamamaza mujye mutwandikira kuri 0 7 8 30 40 ubundi tukwamamariza ibicuruzwa byawe cyangwa iki cyo cyose kibashe kubona abakiriya mbibutse ko muri kumwe na Simba fatanyije na keza diricita mbabwira ngo kabisa nimwibagirwa gukora subscribe share ndetse na comment ikindi kintu rero abagabo bakomeje gukora hanze kanga noneho kintu kitwa ubujura muri system ari muri system hano umuntu ariba amafaranga yanze akayagumisha mu kirere nibabona iyo transaction ahantu yagiye habe na hamwe urumva icyo kintu akiba amafaranga yansha kwiba ntagaragaza ahantu yagi akigumira kwa data uri mu ijuru urumva abagabo b'iki gihe abona abahakazi rero abagabo bakwiriye kugira ubwenge bwinshi cyane bwihuse bwo gukora bwo kwiba amafaranga bakoresheje online kurusha uko abadamu bashobora kuba babikora ariko byose babihindura kandi ari yo indamu zabo zituruka ntabwo bashobora kuhindura ariko bikwiye kugira gute guhinduka ubundi bakaryayo bagize bati bakore kuko amafaranga buriya yanyuze mu mucyo araryoha y'amajura ikindi kintu cya gatatu abagabo bakomeje kugerera abagore babo bizana wari uzi ko hari abantu bagura inyama akazi katisha he aho yaziguze kugira ngo nibaziteke aze kubara zageze mu isorori ibyo wari ubizi umva ibyo abagabo mutunze biki abona wari umukobwa ntabwo urabona umugabo ntakwishyura isoko ariko mu by'ukuri icyo kintu urakumva ntabwo nari mbizi ntabwo wari ubizi ubu rero none reka Junior agira ati reka Junior TV show Simba kikugezeho abitugezeho pe umugabo aragenda kuri busheri yarangiza akavuga ndashaka ikiro cy'inyama ikiro cy'inyama basigaye bazi ko kirimo intonge niba ari intonge niba ari ibice 12 ngo na bibiri mana yanjye akora uko ashoboye niba afite abana batatu akamenya ngo havuyeho inyama eshatu izindi 9 zose zigomba kuba ziri hehe mu isorori ngaho nyumvira abagabo b'iki gihe nawe ikindi noneho amafaranga asiga kubera ko aziko iyo agiye mu kazi arya 5,000 yava mu rugo agasiga amafaranga 1,000 kidashoboka akavuga ati mugure umuceri wa sexa mugure n'imboga za sexa ibyo bintu byatunga umuryango uko kugera rero kurakabije mu ki mu bagabo bagomba kugira gute kubihindura burundu kandi ibyo bintu birahantu yego agasiga 1,000 ari bukonsome nka 6 can you imagine nibura ntavuze ngo reka nsiga yangaya nemere ya yandi nze kuyategesha moto ngiye no kurya mu rugo oya ako kaba ari agashyi agahimana niba umuntu akora ibintu nk'ibyo niba adashobora gutekerereza abasize akumva we ku giti cye agomba kubaho neza ndumva mexane ibyo bintu abagabo batanga kuye kubikora birandenze kandi kuko abazi ko ari butahe bya byo bibi yasize byashize akabona gutanga iposhi igaragara nimugoro mexane rero dukomeje mbabwira ngo haba kunsi ba de focus igihe cyose tuzatubagezaho ibintu tubona bibangamye ubundi bigere bite bihinduke kabisa muri de focus harimo n'ijambo bigomba kugira gute guhinduka rero mexane reka nanone tugaruke ku bagabo mu by'ukuri bakomeje kurongora abagore b'abantu
iyo tugiye cyane kureba dusanga abagabo bafunze guca inyuma abagore babo naho harimo ibintu bibiri agaca umugore we inyuma icyo ni cya mbere akajya kuwa abandi icyo ni cya kangahe ni ukuvuga buri kibazo gifite A na B gifite umwana na grand frère aho ibaze nk'icyo kintu ese ni kubera iki abagabo batanyuka ahubwo kumva ko afite amatsiko y'umugore wa kanaka ese ni ikimo abagore baba bafite umugore badafite tuvugishije kuri megizani duhereza urugero megizani ariko tutirinze ibyo bintu ngo ntabwo mbizi cyangwa iki reka nkubwize ukuri ko mu buzima hari abantu bagira amatsiko yego ariko amatsiko yakwica yagiye nta buhehesi ufite niwe wagira amatsiko birara yagiye ariko wa mugabo ufite ubuhehesi bwinshi already azajya abona umuntu utekereza bya bintu bidahwitse biri muri mind ye nexane rero dukomeje abagabo ikintu gikomeje gutera inkeke cyane no guhangayika no kubaho k'umuryango udatuje cyangwa se udafite ibyishimo akabari k'iki gihe mexane ndagira ngo uvuge ku kabari k'iki gihe kubaga ejo bundi ntabwo nagiye mu kabari nabibonye ku televiziyo nabonye umupapa ndi umwadepe dufite muri sosiyete kwafataga nk'inangarugero yarari kubyinana na namwita umukobwa namwita indaya bari kubyinana bari kumanuka pe bakagera hasi afite icupa mu ntoki ry'inzoga numvaga ari ibintu birenze kuko nari muzi nk'umuntu w'umwadateri uvuga ubutumwa mu rusengero runaka mekizane reka tutinde kuri iki sorry to mention kuvuga depe I'm sorry gusa nyine ni umukristo ni umukristo muri makeya mu byukuri ibyo yakoraga ntabwo yakabaye ntabwo bijya ntabwo nanabirotaga byaranunguye yego nabonaga abantu yego ya ariko abakunzi ba defocus reka tubwire depe ntabwo ari kuvuga ariko anyway niyo yaba umuntu yarivuga ntacyo bitwaye kubera ko niba urimo ukabukora ibintu nk'ibyo already ntabwo ubukiri hehe ntabwo of course buri guhabanya n'amategeko magazine ndumva turi busoreze kuri iki kintu kuko tugiye kubivuga twarara mu kiganiro mu by'ukuri magazine abagore babuze abagabo babo kubera akabari icyo kintu turacyemeranya sha turacyemeranya kuko nta kabari katakiri utuze ari butubari turi hiti muri iyi minsi haba harimo abakobwa aba bakobwa bakora akazi umwuga wo kwicuruza ako kabari kaba karimo burushete kaba karimo ibiryo byose kandi buriya kintu cya mbere nabonye abagabo kabisa umugore wamutegera ku cyango ariko umugabo ujya wamutegera ku kwitamo ikintu cyitwa ibiryo ikintu cyitwa inzoga already niba agiye mu kabari utakeka ko afata ibiryo gusa neva arafata ibiryo kuko akunda ataha mu rugo bamuha ibiryo aryaho dukeya tugira abana maze umugore avuga ati umugabo wanjye ni imfura yabonye abana batahaze kandi sibyo megizani ubundi umuryango wubakwa n'abantu bangahe umuryango wubakwa n'abantu batatu ni ukuvuga umugabo umugore n'abana niba muri wa muryango utarimo ibyishimo byatewe na wa mugabo uva mu kazi akajya mu kabari agataha saa munani saa cyenda z'ijoro hagiye aho ngaho tuzatwubaka uwo muryango mwizane umuryango nta cyerekezo kimwe n'uko muba mufite ibyo byishimo ariko njyewe nk'umugore ntazi ko uwo mugabo wanjye akora ibyo bintu agataha saa munani nzi ko ari akazi that's fine nk'umwakira niyo yataha aga saa tanu ariko utamenya uko byagenze niyo yataha erega isaha asanzwe atahe wamenya avuye he abakunzi ba defocus rero niba hari icyo tubeshye muraza kubyandika muri comment ariko icyo tuvuze hano nuko abagabo mu by'ukuri baragenda bakajya ku kazi bavayo bakajya mu kabari bakajya mu bigare bakajya mu bagore bakajya mu bakobwa bagasanga batashye saa cyenda saa munani z'ijoro ugasanga mu by'ukuri umuryango nta byishimo bikibarizwa mu bigare rwose ugasanga bababazwa n'uko batabona papa wabo muri cya gihe bagiye kurya nijoro ngo barye basangire urumva bakore mu by'ukuri ibyo bintu birashimisha cyane ariko iyo umugore abibuze cyangwa abana mu by'ukuri hari igihungabana bagira ihungabana abana bakora nyine hari akantu baburamo
ikintu ntarindangije mu kandi iyo umugabo agiye mu kabari akabari kagezweho uyu munsi kaba karimo ibyangombwa ibyangombwa ni ibiryo ibyo kunywa umuziki n'indaya rwose byose ndabiri reka mvuge abakobwa yego umucanga witwa umucanga ibishyimbo byitwe ibishyimbo of course none reka mbivuge umugabo arabanza afata icyo kurya akigera mu kabari akubiteho ikindi kitwa icyo kunywa noneho narangiza ahita afata umukobwa mu gihe agiye gutaha avuga ati none wowe no uri bwuzuze ibyishimo byaje babyine after hano umenye ibyabaye none hataye mu rugo avuga madamu wanjye rero inama yatinze mu kazi byagenze gutya na gutya twagize ibi ya mexane rero abagabo tubabwire ngo bagerageze ibyo bintu bagire gute babigabanye rwose ibi bigomba guhinduka bakagira imiryango ihora yishimye rero turimo dusoza ikiganiro cya The Focus mbivutse ko muri kumwe na Simba afatanyije na Keza Remix zane reka dusoreze kuri iki kintu reka dusoze ariko tubibutse gukora subscribe share and comment kandi tubibutse ko ku bantu mushaka kwamamaza mwakandika muri comment cyangwa mugahamagariza umuntu yego 0 7 8 7 43 44 Mexane reka dusoreze ku kintu cya betting kubagabo betting kabisa ikomeje gutwara ibintu byinshi by'umuryango hari bamwe bagurisha amazu ibyo ngirango urabizi inzu yego hari bamwe batanga ni modoka hari nabagurisha abagore babo aba betting abagore babo ibyo bintu warubizi kabisa ubu ngubu bisigaye bihari umuntu agashyira ibihumbi 400 n'undi agashyira 400 akavuga cyangwa se bagashyira umugore n'undi agashyira umugore ariko umugabo agataha muri urwo rugo iryo joro yewe we reka mbabwize ukuri uri kumva mumenye yuko hari amategeko ahana gusesagura umutungo w'umuryango yego rwose ntabwo byagakwiye yego hari itegeko umugore ni bumenya ko umugabo ya betinze imodoka cyangwa inzu wemerewe kujya kumurega bakamufatira ibihano kandi akishyura cyangwa ubushobozi yari afite kuri iyo mitungo bakagushyira kuri wowe gusa ya rero bagabo mukunda kubettinga mu by'ukuri kubettinga uriya mukino w'amahirwe nabwo rwose wakubaka urugo ahubwo usenya urugo mu gihe umuntu abettinze kugera hagurisha inzu akagurisha imodoka ndetse bigasoza atanze n'umugore we uwo nta mugabo ukimurimo rero turimo dusoza Mexane ndumva wagira icyo ubwira abakunzi ba The Focus ariko mbere yuko ngira icyo mbabwira imagine ngiye kubona nkabona umugabo nazi aje n'urufunguzo mu ntoki umugabo wawe namutsinze yari yakubwiye nje kurara hano ya ariko niko bigomba kugenda arabyemera da Mexane arabyemera agakingura umugabo akajya mu buriri akaba umugabo w'urwo rugo kubera aba yamutsindiye gusa umugore yabo ufitiye mayi so ntabwo nyine beti ni ukugenda umugore byanze bifunze niba wamubetinze bakamurya ubwo ni ukumurya ubwo baramutwara byinshi ni ukuvuga rero bagomba kugira guti kumugira umugore nawe akaba uwa kabiri kuri uwo mugabo wamubetinze oya we ntabwo abagore ari uko nguko bameze ntabwo bafite mayindi ijya aho habona izo ibyo wambetinga ngewe ngo bigende gute ya murakoze rero abakunzi ba The Focus kabisa ntimukajye mwibagirwa kudukurikirana umunsi kundi kubera ko tuzi neza ko ibyo tubagezaho biba bifitiye akamaro rubanda keza aho Mexane dusoza iri cyo bwira abakunzi ba The Focus ubundi kwikomereze tujye muri weekend yes mbere yuko tujya muri weekend rero reka mbibutse iki kintu ushobora kuba ukurikirana The Focus ushaka gukurikirana Simba ku giti cye jya kuri ewa jya ku zindi mvuga wandike Junior TV show cyangwa wandike Geza Radio cyita Mexane uzajya ubakurikirana ahantu hose cyane cyane kuri YouTube tuzajya tubana buri munsi mukoreshe ya subscribe and comments kubana mubona comment ari ngombwa nazo zidufasha kubona ikindi kintu tuzafocusingaho next time mu gihe ufite ikindi kintu uri gutekereza ko twafocusingaho andika muri comments murakoze cyane kubana mutwikundira akeza rero reka tubasezere tubabwira ngo duhurire hehe duhurire muri weekend nari nibaza